Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Tugeze mu mwanya wo gutangiza iteraniro ryacu. Rero mu gihe tugitegereje umuyobozi, pasiteri, umushumba wacu, ko agera hano mu rusengero, reka duhaguruke twese dushyireho indirimbo yo kuramya no guhimbaza, dutegereje umushumba wacu. Mwigire juru mu byubahiro byanyu, kandi Imana irabaha umugisha. Amen. Yesu Mwami ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyegesheje amaraso ye, Mwami ahimbazwe. Yesu Mwami ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyegesheje amaraso ye, Yesu ahimbazwe. Haleluya! Amen. Yesu nashimwe. Amen. Oh, mwongere mumpere Imana icyubahiro. Yagize neza kuturinda uko tungana twese. Yarinze ababyeyi, irinda abakobwa, irinda abana batoya n'abasaza, irabarinda. Natwe iraturinda, nanjye yarandinze. Mwongere muyimpere icyubahiro. Yego, Imana ibaha umugisha. Mwicaye rero, ndabona pasita nawe ageze hano, yatuzaniye n'umushyitsi, kandi abashyitsi ni umugisha. Nawe ubyumvishe itere, nta kibazo. Amina, amina. Reka twakire pasita nawe, ndabona ageze hano. Reka batambuka mu byubahiro baza mu byicaro byabo. Pasita rero ni karibu. Ka dusabe umudiyakoni amwakirire ibikoresho by'umukozi w'Imana Imana yasize. Karibu rwose, mwicare. Mushumba wacu rwose turabakunda. Reka rero, murabona ko umushumba wacu ahageze. Ndagira ngo tubanze dusabe abashyitsi bari hano mu iteraniro imbere, abashyitsi bigire hejuru, badusuhuze, tubakire muri iri teraniro ry'abera, dukomeye Imana amashyi. Oh, haleluya! Imana yaduhaye abashyitsi. Ni ukuri ni ikaze. Bicare mugubwe neza rwose. Imana yaduhaye abashyitsi. Imana Bigire yagize imbere. neza. Mukomere rwose, hanyuma, mwicare. Mwicare rwose. Aba ni abashyitsi, muyikomere amashyi ariko. Ni amashyi mu mashyi. Ko atuzaniye abashyitsi muri iri teraniro. Imana ishimwe Reka cyane. rero dusabe abashyitsi rero mwatwibwira, mukatwibwira n'amazina n'aho mwaturutse. Banyita Anje, nkaba nishimiye kuza gufatanya namwe. Ubu naturutse mu itorero ry'abasenga ku manywa. Nkaba nishimiye kuza gufatanya namwe. Imana imuhe cyane, n'abandi bose azabazana. Reka twakire na mugenzi we wundi. My name is Iraq. I'm coming from Niger. I'm make easy Kinyarwanda song as a Answe ndimo ndashyukwa, ndimo ndapfumuka, oya bu. Thank you. Nabo Imana izaba. Oh no! Imana ishimwe. N'abari ku isi Imana izabaza, ibyo ni ibiki, ni ibiki? Aba ni abantu b'Imana. Reka rero twakire umushumba wacu pasita nawe, mu byubahiro bye, dusuhuze, atwakirire n'umushyitsi bazanye. Ni karibu, mushumba wacu. Amen. Amena. Amen. Amena, amena. Amen. Ni byiza cyane, ndabona ari igitondo cyiza cyane cy'umugisha uyu munsi, ndabona amavuta ari mu rusengero rwacu. Amen. Katika jina la Yesu, ndabona ibintu bimeze neza uyu munsi. Amen. Oh, Hadija Kayani. Mumpere Imana icyubahiro muri aka kanya. Haleluya. Amena. Ijambo ry'Uwiteka Imana riravuga ngo, Umubwiriza 3:5, ngo: "Niyo mpamvu nkomera mu maso yanjye nkamera nk'urutare." Amen, amen, amen. Amena. Amen. Iryo jambo sha. Oh, haleluya. Simbashe guhurirwamo n'igisuzuguriro, umbonye wese akabona ndakomeye kubera ubwiza bw'Imana. Amina. Amena, amena. Iryo jambo. Bantu b'Imana, Amen. bantu b'Imana, uko Yesu yahozeho kera n'ubu niko ari, ntabwo azigera ahinduka, ntabwo azahinduka. Amena. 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 Amena, amena, amena. Oh, haleluya. Amena, amena. Shimwe. Murakoze cyane rero. Shimwe. Murakoze, murakoze, ariko aka kanya twagira ubuntu bwo kugira umugisha udasanzwe mu itorero ryacu. Twabonye n'umushyitsi, umushyitsi bita Aren. Aren yaturutse mu itorero bita Umurasire. Ntabwo riri kure cyane, ni hari iburengerazuba. Aradukunda, aradukunze. Imana rwose yamuhaye urukundo, iramuherekeza, imwambutsa ishyamba, imufatisha intara, arenga izindi, kubera ko Imana yavuze ko, oh, none yahamugejeje kubw'imbaraga zayo. Amen. Mureke duhere Imana icyubahiro muri aka Oh, kanya. haleluya. Pastor, muvugabutumwa rero, igira hejuru usuhuza ubwoko bw'Imana. Haleluya. Amen. Amen. Amena. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Nkaba nitwa nanjye Pastor Allen. Umukozi w'Imana, Imana agiye neza cyane. Amen. Haleluya. Amen. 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 Ndashima Imana ko nakanagije ibirenge byanjye hano muri inzu y'Imana. Njye Pastor Allen. Imana yangiriye ubuntu neza cyane. Iryo zina sa. Allen. Imana yangiye neza cyane. Amen. Nishimiye kugera muri inzu y'Imana. Amen. Mu nzira tujya duhura n'ibitsitaza byinshi, ariko ndashimira ko urageze mu nzu y'Imana amahoro. Amen. Imana ibambere umugisha. Amen. Tugiye kwicara tuganire ku ijambo ry'Imana. Murakoze, ndabashimira. Kutuzanira umushyitsi, bivuze ngo uyu munsi turarya, haleluya. Amen. Uyu munsi umuntu utari burangara arabona ubwiza bw'iki? Bw'Imana. Pastor, rero wakomeza gahunda, mushumba wacu, ukakomeza ukatugezaho icyo Umwuka yaduteguriye uyu munsi. Haleluya. Amen. Amena. Amen. Amena, amena. Amen. Imana ishimwe. Mpamvu tunezerewe. Uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Oh, uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Tunezerewe. Munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Oh, uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Haleluya. Niyo mpamvu tunezerewe. Uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Oh, uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe. Haleluya, haleluya. Amen. Musubire mu myanya yanyu, twumve ijambo ry'Uwiteka Imana. Amen, amen. Amen, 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 amen. Imana. Mu izina rya Yesu. Izina rya Tugiye kumva ijambo ry'Uwiteka Imana. Uko Imana yahozeho kera niko ubu ngubu iri, ntabwo igihinduka, yitwa ntihinduka. Cy'umugisha kandi cyiza cyane. Muri aka kanya rero tutarambiranye, mureke twakire Pastor Allen atugezeho ijambo ry'Uwiteka Imana duteguriye. Amen. Muri Bibiliya. Yewe, si igihe kuragira mwana wanjye. Aho tugiye gusoma. Abakorino 7:9, umurongo waho uravuga ngo haleluya, amen, amen, Amen. amen, Amen. Mu Bakorinto 7:9 haravuga ngo nukunda umukobwa uzamurongore. Niko bavuga. Haleluya, nukunda umukobwa. Urimo Satani, ntabwo ari gusa. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Aha basoma ijambo ry'Imana mu Bakorinto 7:9, ngo nukunda umukobwa uzamurongore. Haleluya, haleluya, haleluya. Umupasiteri bazanye isi ikigorogoro. Bita gushyuha. Gushyuha. Haleluya. Gushyuha. Gushyukwa bita gushyuha. Amena, amena. Noneho umushyitsi. Kubona n'ibyo byambaye bimeze nk'igisekurume y'inkungu z'ikigorogoro rwose. Pasiteri, noneho si abashyitsi yadutumiriye uyu munsi. Amen. Amen, amen. Bakristo bavandimwe rero, mwihangane, n'ijambo ry'Uwiteka Imana riratubwira ngo mu bihe bya nyuma hazaza abazavangira Mwuka Wera. Twakiriye ahangaha abantu benshi b'ingeri zitandukanye, twakiramo n'abandi tuzi neza ko batuzaniye amavuta, ariko amavuta mwayabonye bafite ibyo, mubyihanganire nk'abakristo. Mureke dusenge. Tugiye gusenga Imana icyubahiro. Amen. Mana nziza, Mana ikomeye. Iteraniro ryawe, imbaraga z'Imana kugira ngo uzuyobora muri aka teraniro, umwuka mibi Twemereye Mwuka wawe. Imbaraga z'abadayimoni zigende, umwuka mibi w'ubuhehesi igende, umwuka mibi w'ubusambanyi igende, umwuka mibi w'ubusinzi uve muri iri teraniro. Imbaraga z'Imana nizo zigaragaza. Yewe Yesu Kirisito, turamuhamagaye, uzuvana inkungu, uzuvana inkungu muri iri teraniro ryera. Twirukanye ibitera, turongora imigambi mibi mu izina rya Yesu Kirisito. Oh, haleluya. Umurimo w'Imana urangira. Umurimo w'Imana uri aha hantu. Urangira. Yo Yesu Kirisito, twirukanye imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu Kirisito. Mbonye ko ugiye gutwita, ugiye gutwita, ugiye gutwita, ugiye gutwita mu ijambo. Ukazana umunyamutwe wawe. Twenda twigana kwitonda, uranze. Ugiye gutwita. Ubundi Oya, wowe ubundi mbere yo kubona uragutse. Yewe, neretswe kwageze kuba n'imihango, umaze imyaka 5 washatse urubyaro wararubuze. Urimo Satani, ntabwo ari gusa. Akareka bakazana ibintu by'ubugoryi. Njyewe uranze mbere yo kubwira gutya. Hasi sohoka. Wabuze urubyaro. Mukaje muza mudutugu. Uri nyakuri yabwiye vuba. Chéri, niboneye ndekera chéri. Kivuyemo kikaba kigiye. Hari aho ugera ibintu bikagucanga bikaragera ku mutwe. Mureke rero dusenga Uwiteka Imana. Mureke twuzure Umwuka Wera aha hantu tuwegeze. Imana iturengere, dufashe. Nta kintu na kimwe kidashoboka imbere y'Uwiteka Imana. Oh, Umurimo w'Imana. Amena. Umurimo Amen. w'Imana waravangiwe. Mana ikomeye, Imana iri hejuru ya byose, Imana ya Isaka, Satani Imana yari ya Yakobo, Imana ya yatugendereye. Aburahamu. Satani yari Ndagushimye, ndaguhamagaje muri aka kanya. Yego, Data wa twese uri mu ijuru, Umanukire aha hantu. ushimwe kandi uhabwe icyubahiro, werekane ishobora byose. Haleluya, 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 haleluya! Turimo turabona imbaraga z'Imana zigendagenda aha hantu. Imana ishimwe. Muzehe, haguruka. Uwiteka Imana nyeretse ko uriho umwuka w'ubuhehesi n'umwuka w'ubupfumu n'ubucuraguzi, byose byose bikuriho mu izina rya Yesu. Mwana wa Uwiteka Imana yavuze ko uriho umwuka w'ubupfumu n'ubuhehesi n'ubucuraguzi mu izina rya Yesu. Toka shitani mu izina mu izina rya Yesu. Shitani mu izina rya Yesu. Toka shitani, toka shitani mu izina rya Yesu. Toka shitani mu izina rya Yesu. Toka shitani, toka.